Urumva, nk'ubwo ngubwo byakugora kugira ngo ibyo bintu byumvishe akamaro. None se nibyo koko? Nibyo cyane. Yari umusilamu? Cyane. Mbigusubize se? Cyane. Kuguha urugero. Ntabwo narenze. Ngiye kuguha urugero. Ngiye kuguha urugero n'abakristo bari hano bumve Yesu ko ngiye barusha yahinduye idini kubera Uretse mbanze nkubwire. Uretse gatoya. Ntabwo Yesu yigeze atangaza idini rye, nta nubwo yigeze yigisha ibintu by'idini, ariko ngiye kuguha Yaje kuvuga ingero ubutumwa eshatu. bwiza. Ngiye kuguha ingero eshatu. Yesu yari umva, umusilamu. Wowe Yesu yinjiye umusigiti. ubatse ni abahe bantu kuri iyi si yose iyo binjiye mu rusengero bakuramo inkweto? Ni abasilamu. Yesu iyo yinjiraga mu rusengero akuragamo iki? Inkweto. Ni abahe bantu bitera igitambaro mu mutwe, bitega igitambaro mu mutwe cyangwa bakambara ikanzu? Oya, Uretse uransubiza, muri kino gihe turimo ni bande Ahubwo babikora? abasilamu bakopeye Yesu style yiwe. Ahubwo Yesu niyo Njye role ngiye w'abasilamu. kubikubwira, uretse Ariko ntabwo ari banza unyumve nyine. Wenda tuherere umudo w'abasilamu. Yesu. Yego, banza wumve. Umusilamu arava muri wese akandagijemo ibikweto, inkari n'ibiki, nako umukristu akagenda agahita ajya he? Niyo Mu mpamvu rusengero Yesu yavuze agasenga. ngo kwetura inkweto zawe ko aho ugeze arahera. Ubwo ni mu rusengero. Mu rusengero. Ariko ntabwo ari mu Ibyo byose musigiti. Ibyo byose bikorwa n'abasilamu. Mu rusengero. Noneho Impamvu byitwa mu rusengero ni uko biba byagiye mu Kinyarwanda. We'll go.